tubahaye ikaze kuri urubuga soma bible soma bibiliya soma bible. Imana ni nziza kuko yaremye ijuru n'isi ikarema n'ibirimo byose ndetse ikarema n'umuntu umuntu ikamuha inshingano zo gucunga iyi si. Reka rero dukomeze ikiganiro cyacu twumva aya magambo meza ava mu gitabo cy'Imana aricyo Bibiliya. Itangiriro igice cya 20. Aburahamu avayo agenda yerekeje i Negebu, atura hagati y'i Kadeshi n'Ishuri, asuhukira i Gerari. Aburahamu avuga Sara umugore we ati, ni mushiki wanjye. Abimeleki umwami w'i Gerari atumira Sara aramujyana. Maze Imana ibonekera Abimeleki mu nzozi nijoro iramubwira iti, umeze nk'intumbi ku bwa wa mugore wenze kuko afite umugabo. Ariko Abimeleki yari ataramwegera, arayibaza ati, mwami wakwica ishyanga nubwo ikiranuka? Ubwe si we wavuze ati, ni mushiki wanjye? N'umugore nawe ubwe ntiyavuze ati, ni musaza wanjye? Icyo nkoze icyo ngikoze mfite umutima ukiranutse n'amaboko atanduye. Imana imusubiza mu nzozi iti, koko nzi yuko ukoze ibyo ufite umutima ukiranutse, kandi nanjye nakubujije kuncumuraho, nicyo cyatumye ntagukundira kumukoraho. Noneho subiza uwo mugabo umugore we, kuko ari umuhanuzi, azagusabira ukarama. Ariko nutamusubiza, umenye yuko utazabura gupfana n'abawe bose. Abimeleki azinduka kare kare, hamagaza abagaragu be bose, abatekereza ibyo byose, baratinya cyane. Maze Abimeleki ahamagaza Aburahamu aramubaza ati, watugize ibiki? Nagucumuyeho iki cyatumye ushyiraho njyewe n'ubwami bwanjye icyaha gikomeye? Wankoreye ibidakwiriye gukorwa. Abimeleki arongera abaza Aburahamu ati, wabonye iki cyagukoresheje ibyo? Aburahamu aramusubiza ati, nuko nibwiraga ntashidikanya yuko aha hantu nta kubaha Imana guhari, kandi nanjye nari nzi ko bazanyica bampura umugore wanjye. Erega ni mushiki wanjye, ni mwene data ariko si mwene mama, kandi koko naramurongoye. Kandi ubwo Imana yankuraga mu nzu ya data ikanzerereza, naramubwiye nti, iyo niyo neza uzajya ungirira, aho tuzajya tugera hose ujye uvuga yuko ni musaza wawe. Abimeleki azana intama n'inka n'abagaragu n'abaja, abiha Aburahamu, amusubiza na Sara umugore we. Abimeleki aramubwira ati, igihugu cyanjye kiri imbere yawe, uture aho uzashaka hose. Abwira na Sara ati, dore mpaye musaza wawe ibice by'ifeza 1,000, nibyo bizaba ibyo gukinga mu maso yabo muri kumwe bose, ngukuyeho umugayo imbere ya bose. Aburahamu asaba Imana ikiza Abimeleki n'umugore we n'abaja be barabyara, kuko Uwiteka yari yazibye inda zabo mu rugo rwa Abimeleki bose, abahora Sara umugore wa Aburahamu.